Wabonetse, reka tukuririmbe. Tukuratira batakuzi, uri igitego. Tuje kuvuga ibigwi uruhame rw'amahanga. Tuje kukuvuga ibigwi mu ruhame rw'amahanga. Oh, Rwanda rw'Akanyarwanda. Oh, Rwanda rw'Akanyarwanda. Bakunda Rwanda, nimuhumure kandi nimuhaguruke, nguyu umuhindo w'amahindura. Barigamba ngo baratwishe, kandi koko iyo mba ari jye wabise killing machine, ubu baba bamvuze amahiri. Ariko ubu ubwabo nibo bivugiye ku itegeko ryatanzwe na Paul Kagame ko RDF iba killing machine, aho inyuze ntihagire ubuzima buhasigara. Nibyo koko, kandi baratwishe, bahereye mu Ruhengeri baratwica, bamanuka ku Gisenyi baratwica, banyura ibyumba baratwica, baraturimbura, baza i Kigali baratwica, bajya i Kibungo baratwica, bajya mu Mutara baratwica, badusanga mu Bugesera baratwica, badusanga i Cyangugu baratwica, badusanga i Butare baratwica, badusanga ku Gikongoro baratwica. Baratwishe kugeza n'ubwo n'imibiri yacu bayishyira mu nzibutso, ubu bacuruza zibabyarira amata n'amavuta, bagakomeza bakirira ubuzima, ariko batubyina ku mubyimba. Baratwishe muri Kibeho, baratwica mu buvumo bwa Kanama, baratwica muri Kigali, baratwica kuri stade ya Byumba, baratwica mu nkambi, badusanga mu nkambi bararimarima, baratwica, barivuga, bivuga amacumu nk'aho twe tutaremwe n'Imana. Ariko rero nta gahora gahanze, bakunda Rwanda, uyu muhindo ni uw'amahindura, kuko nta gahora gahanze, nta gahora gahanze. Ingoyi irumye none iracitse, ahasigaye nimutinyuke kandi mutambuke, mutambuke, tugane ukwishyira ukwizana kwacu, ko natwe turi ibiremwa by'Imana. Barigamba ko batunyazeye, baratunyaze, baratunyaze, batunyaze byose, baraducuhuza, batunyaze ubutaka twarazwe n'ababyeyi bacu, batunyaga agasambu twari twariguriye cyangwa twaratishije, n'aho badusigiye bashinga zirangirwa koperative zabo kugira ngo tujye tubahingira ubwatsi bw'inka, batubuza guhinga ibijumba n'ibishyimbo byari bidutungiye abana, ku buryo ikijumba kirya umugabo kigasiba undi, ikirayi kirya umugabo kigasiba undi. Itsembeshanzara naryo ni indi jenoside ihakana izina ryayo. Baratunyaze bageza n'ubwo n'ababahaye babubatse amaboko n'amaguru, babafashije n'urugamba, nabo babarimbura bakabatsemba, kuko ari indashima kandi si abantu, ni amadayimoni. Barigamba ko baduheranye rero, barigamba ko baduheranye. Dore iyi manda, cyakora iyi manda y'akamunani, iyi manda irimo umuvumo, bakunda Rwanda. Iyi manda bihaye yo kugira ngo bakataze bagana ngo Vision 2050, iyi manda ni akamunani kabakoraho, kereka nitwongera kwirangaraho, kandi Imana yarabyemeye, nitwe turimo dukerereza Imana. Nimuhaguruke rero bakunda Rwanda, twibohore, kuko uyu muhindura w'amahindura, uyu muhindura w'amahindura, déjà umugome arahindagana, ubwoba bwamutashye. N'abamushyigikiye barimo baramuhinduka, no mu karere bose baramureba y'ingwe, asigaye wenyine nk'agati. Ahubwo ni uko nta n'amahitamo agifite, aracyatera imigeri kuko nta mahitamo agifite. Naho ubundi abonye aho ahungira yahahungira. Ariko umuhanga w'umusaza nyakwibukwa Mpyisi yamubwiye ko nta n'aho yabona yahirahira ahungira. Nimuhaguruke rero kandi mutinyuke, mwambare imbaraga, kandi n'Imana itugenda imbere, maze twisubize ibiri ibyacu, twisubize ibyo batunyaze ubumuntu, batunyaga ubwenegihugu. Iyi saha ni iyo kugira ngo tubyisubize, bakunda Rwanda. Uyu muhindo rero, uyu muhindo, dore uyu muhindo ni uw'amahindura. Nimuhaguruke. Rwanda ngobyi yaduhetse, reka tukuririmbe. Tukuratira batakuzi, uri igitego. Tuje kukuvuga ibigwi mu ruhame rw'amahanga.